Mwese mukurikiye Amatsiko One Ndebe TV, mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana. Njyewe uri kuri mikoro za Space One Ndebe TV nitwa Space, ntabwo ari njye waje kubasobanurira iyi romantic story ica kuri Space One Ndebe TV. Iyi romantic story ica kuri Space One Ndebe TV, murabona umukobwa ugitambuka, muramubona atambuka, sinzi ngaragara, ndetse murabona n'umusore ushinguye rwose utambuka nk'abamisita ntagaragara nawe. Reka turebe, urabona ahari hari ikintu arimo kureba mu maso ye. Reka turebe ngo arareba iki. Umusore urabona agenda yikingakinga ku nkuta, sinzi impamvu, ariko afite ibizongamura, afite n'amarangamutima, sinzi impamvu. Reka turebe, ahari asa nk'aho ari ikintu afokasinzeho. Reka turebe rwose, sinzi yo disi ibizongamubiri byamwishe, amarangamutima yamwishe. Hari ni umuntu agiye kubona bari bakunduranye kubona. Reka turebe, reba, turimo kureba, aragenda areba, sinzi, ntabwo uwo muntu arahinguka ahari ngo tumubone twese dukurikiranye Scott Bandebe TV. Ariko turebe, umusore afite ibintu arimo gupanga aha ngaha. Reka turebe, disi aragiye, murabona turagabo, ariko disi harimo umukobwa utagira ukusa w'uburango bwinshi, ariko nawe wifashe ku mutima, ntazi impamvu yishimye ku mutima. Reka turebe, sinzi, nawe arimo kureba imbere, sinzi uyu mukobwa arimo kureba iki. Reka turebe, abonye umuhungu cy'umusore mwiza ari kuri rwa rukuta rw'umuhungu nyine arimo guteka intege. Uyu muhungu twamubonye ari gusimba, none twongeye kumubona ari afite agakoni, sinzi impamvu. Reka turebe, uwo mukobwa aragiye, disi ni umukobwa w'umunyempuhwe nyinshi, aragiye afashe wa musore, aramurangase, aramwambukije. Reka turebe, baratambutse, bakomeje imbere mu maso. Reka turebe, umusore tumubona, twamubonye mbere areba, ariko sinzi impamvu ahuri hasi. Reka turebe, umusore arapanga iki? Barimo kugenda n'umukobwa mwiza rwose w'uburanga nyinshi, arimo kumutambuka. Wa musore arimo kugenda, umusore arareba ese umusore ni umutunzi nyine, niba yibeshye umusore ni umwesikoro. Reka turebe, baratambuka, arimo kureba, kandi uyu mukobwa ajya kumurangata yamwerekaga ko ari umuntu ahari ari geste ashaka gukina. Reka turebe, arimo kugenda, reka turebe, baratambuka, barakomeza mu maso. Uzi ko nari ko uyu musore ari impumyi ku izina ry'Imana? Gisa uwo mukobwa barimo kumujugaza, barimo kumutera inshuti. Reka turebe, barakomeje, baratambutse, umukobwa bageze imbere, sinzi, barakomeje, abonye amafaranga, umukobwa abonye amahanga, ariko tukabona aho umuhungu yayabonye nuko yigize mu umukobwa ati: "Amafaranga yanjye nari nayabariye uyu munsi kuwa kare, ayo mafaranga nayabonye, nari nayabariye, ayo mafaranga yambitse." Umukobwa ati: "Rwose amafaranga ntabwo ari ayawe, nayabariye ni kuri kwati amafaranga yanjye." Umusore byiza arareba nuko yamubaza ndetse muturiye mu ni nayanjye, ati: "Nyine Imana irandeba." Ati: "Imana disi tumye ndeba." Yo, Yesu ashimwe disi, uwo musore yari umutubuzi. Ati umukobwa aravuga ibintu rwose ni amafaranga yari nayabariye inzira bose bagendaga, ayo mafaranga yari nayabariye, ni amafaranga ni ayanjye rwose. Umukobwa ati: "Neza, amafaranga ni ayanjye." Yo, hanyuma umukobwa ari namata cyane ati: "Neza." Umukobwa ahita agenda. Umukobwa yo ushobora guzinana n'ibyuma, kandi uyu musore ikigaragarira amaso yatetse umutwe agira ngo babone uyu mukobwa yanga uzitabuze kino kirimo. Uvugira kuri izi ndangururamajwi za Sikosi Bandebe TV nitwa Sikosi, nkaba ari njyewe bategurira inkuru ya romantic story ica kuri Sikosi Bandebe TV. Nkaba mbabwira ngo mukore subscribe kugira ngo mujye mubasha gukurikirana romantic story ica kuri Sikosi Bandebe.